morning my people. Ndakeka rero umeze neza uyu munsi. Rusine rwose ukunda gukina amakomedi yasinze agacupa rwose ubona wagira ngo kamumereye nabi, ariko ngira ngo nta nubwo agakunda cyane cyane ku buryo ibyo akina bijyanye n'ukuntu ateye mu buzima busanzwe. Ubu ngubu ni Rusine, nta wundi rero akora kuri Kiss FM, akina komedi ndetse akanakora icyo bita gusetsa abantu cyangwa se urwenya, agatera urwenya. Ubu rero ejo hashize yingira ngo nibwo yagiye mu rukiko asezerana n'umukunzi we imbere y'amategeko. Ndabereka video arimo gusezerana imbere y'amategeko, ntabwo ari pranka, ni ibintu biririyo. Ejo yarasezeranye rwose imbere y'amategeko. Short TV make subscribe. Uyu muhanzi cyangwa se umunyarwenya cyangwa Komedi ntabwo mwemeze ko twarira. Nejo rero ari gusezerana imbere y'amategeko, yararize rwose kubera ibyishimo, ararira rwose amarira ajya hanze ayihanagura. Yewe Rukundo Patrick, maze kumva icyo amategeko ategeka bashyingiranwe, nta gahato kowe wase irene mbere umugore tukazana abana ko twabyiyemeje kandi dukurikije nk'uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda ateganya.
ari uzabona ko bafite ababyeyi bagukunda uzaba intwari nk'uko twakwise uzaba umugabo uzatera imbere uzarenga aho twageze uzakunda umuryango wawe yaba ari uwa mama wawe ndetse n'uwanjye nawe uzagira umuryango uzaba imfura uzakunda igihugu cyawe uzahinduke bonyeri ngose nimba na wacikaga ko bishobora kuba bitahaba byandike muri comment yes mwabyiboneye rero ngira ngo umuhungu yasomaga undi kitama ndetse no kuminwa neza neza nk'ari gusoma umukunzi we
umukobwa cyangwa se badahuje ibitsina ariko bo barabihuje kandi banabikoze kugira ngo unakore share ni inkunga ikomeye cyane ni support ikomeye cyane rero ndanabashimiye cyane ikiganiro nakagaruka Stravista ndabakunda cyane.